Jean-Claude Musabyimana haba umuyobozi mukuru w'ikigo Hora Group no coffee mukora ibiki yes tukaba dukora ibi bintu bitandukanye birimo ubworozi bw'inkoko amahugurwa agiye atandukanye gukora amasabune gukora amavuta tukagira n'uruganda rukora ikinyobwa cy'umwenya ekereza ko nibyo dufite muri iyi company yacu ubusanzwe mukorera hehe ya dukorera no kwango ibijyanye n'ubwo rozi n'amahugurwa ni Musanze mu karere ka Musanze ariko ku bintu bijyanye na product ikinyobwa cy'umwenya dukorera mu karere ka Rubavu ni uruganda ruherereye umuntu ashaka ikinyobwa wenda n'urugero cyangwa se ashaka amahugurwa yababona gute mu buryo bworoshye yes no kuvuga ngo dufite uburyo bwo kuboneka aha barahe Musanze imbere ya hotel Rumuri kuri uyu muhanda uva muri gare werekeza ku isoko rishya ndetse ni Rubavu ni kuri uyu muhanda ujya kuri petite ni imbere y'urukiko rw'ibanze niho uruganda ruherereye no kuvuga ngo tubona icyapa kinini cyane cyo ku ruganda ikindi kandi ushobora no kuduhamagara kuri telefone yacu ngendanwa 0783 60 70 39 cyangwa 0788 25 14 03 wenda tugarutse ku kinyobwa hari uburyo ushobora kudusobanuriramo ese ikinyobwa cyanyu kiremewe gifite ibyangombwa ko mu minsi yashize hari amakuru agiye avuga ko iki kinyobwa abenshi batakizeye niki kuri ubu ngubu mumaje gukora mu buryo kugira ngo umuye mwashaka ibyangombwa yes ikinyobwa kirizewe cyane yuko ibyangombwa twarabibonye kwango twabonye ibyangombwa bitangwa n'ikigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge RSB kwango twabonye S-mark ubu rero ni ikinyobwa kizewe navuga yuko ahubwo ingamba ziracyakomeje kuko turifuza kuba twakigeza hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo kuri ubu ngubu wenda usibye kuba muri Musanze mukaba na Rubavu hari izindi ntara muri gukoreramo ku buryo abantu nabo bakizera ko muramu bagezeho mu minsi mike yes turimo turakorera hirya no hino hatandukanye no kuvuga ngo nicyo cyifuzo cyacu kubera ko ubundi ubushobozi bubari bukeya niyo mpamvu umuntu abutwara gahoro gahoro ariko nko mu karere ka Rusizi ushobora kubona umwenya hari aho bita ku cyapa ndetse hari ya mu burasirazuba bice bitandukanye ushobora kuhabona umwenya ariko yenda quantité nkeya cyane kuko ni no bushobozi buracyari bukeya ira muri we kuko tuzi ko nk'iyumwe y'inzoga ushobora kujya horo cyangwa se ukagira na rukoro winjiza mu mubiri ese umwenya umaze iki yes murakoze cyane ntabwo rero umwenya ari inzoga nkuko abantu benshi babitekereza ahubwo umwenya no kuvuga ngo nta nubwo ari jambo rishya cyangwa se inkuru nshya mateka y'abanyarwanda ahubwo umwenya ufite icyo sobanuye cyane mu mateka y'abanyarwanda ukuvuga ngo umwenya bawukoreshaga igihe cyose babaga bafite ikibazo cy'inkorora jyewe mvuga yuko umwenya byanze bikunze banawukoreshaga navuga ko yari nka korogate y'icyo gihe kuko mbere y'umwaduko w'abazungu igihe twari tutarabona uburyo bwo kwiborosa abanyarwanda bakoreshaga umwenya nk'uburyo bwo kwiyogesha mu menyo ukabavura ifumbi kandi umwenya ukanabafasha guhumuza mu kanwa kugira ngo hagati yabo niba barimo baganira he kugira ikibazo cy'impumuro mbi yabituruka mu kanwa nanone kandi ubushakashatsi bwagaragaje yuko igiti cy'umwenya iyo ubashe kukibona ukagifata ukagisoroma ugacanira mu mazi byagufasha cyane ku bantu bafite nk'ikibazo cy'indwara ya diabete ndetse n'umuvuduko w'amaraso umwenya abanyarwanda kenshi nanone bawukoreshaga cyane mu iyo babaga bagize intege nkeya zo kuba babasha gutera akabariro nk'uko babivuga cyangwa se mu buryo bwo kugira ngo urugo rurusheho kugira ubwumvikane cyane yuko buriya hari ingingo zimwe na zimwe zuba ku rugo iyo zitaganiriwe cyangwa zivugweho rumwe usanga zikurura andi makimbirane cyangwa se ibindi bibazo umwenya rero abanyarwanda barabahanga cyane
nubwo ubushakashatsi bwabo bwagiye burushaho kudindira ariko ntekereza yuko mu buvuzi gakondo bwa Kinyarwanda umwenya ubwawo ufite amateka yihariye kandi meza. Tuvuge nk'urugero umuntu aramutse awukoresheje niki biri buze kumumarira? Ni ukuvuga ngo ushobora kuba ufite ikibazo cy'intege nkeya mu mubiri, mu gukoresha umwenya rero wumva inaci wumva bigenda bigarura imbaraga. Ikindi iyo ukoresheje ku bintu bijyanye na digestion cyangwa se urwungano rw'igogora bigufasha neza yuko wumva bigenda neza, ukaba ushobora kongera kurya kandi ibyo uriye ntibiguheremo. Kuvuga ngo rero wumva impinduka kandi nziza byanze bikunze ikoresheje kino kinyobwa cyacu cy'umwenya. Igitekerezo cyo gutekereza gukoramo ikinyobwa wagikuye hehe? Urakoze cyane. Ubundi ku binyobwa biri hano mu gihugu cyacu cyangwa se no hanze yacyo usanga ama ingredients agenda ahura, ariko yewe nk'umushakashatsi nkaba n'umuhanga ubijyanye n'imiti gakondo, ni ukuvuga ngo niho icyo gitekerezo cyaturutse. Naje gusanga umwenya ari cyo kimera cyonyine gishobora gukorwamo ibinyobwa cyangwa se gishobora kongerwa mu bintu byo kunywa, ntikirure, ntigisharire, kandi ugasanga gifite icyo kivuze n'ingaruka nziza. Ariko buriya usanga kenshi indi miti yindi cyangwa se ibindi biti bitandukanye ntabwo ari kenshi ushobora kubyongera mu byo kunywa. Umwenya rero ni umwihariko wawo gusa yuko ari cyo kimera gakondo cyangwa se igiti nyarwanda gishobora kongerwamo ibintu, kongerwa mu byo kunywa. Hanyuma ni butumwa ki ugeza ku bantu bazabona iyi video cyangwa bazakurikira inkuru ku mubavu.com? Ya, navuga yuko nk'uko nabikomojeho ndimo gutangira, abantu bazakurikira iyi nkuru ku mubavu cyangwa se abantu bazabasha kugira amahirwe yo kumva buno butumwa, inama nabagira bakoresha umwenya kugira ngo barusheho kumererwa neza. Ikindi bibutsa yuko bakeneye gucuruza no kuvuga ngo umwenya utumarira ufite akamaro mu buryo bubiri busa nk'aho bufatika. Cya mbere ni ku mubiri wacu ukaba wumva ushobora kumererwa neza. Icya kabiri ni mu buryo bwo gushaka amafaranga. Ni ikinyobwa kiri ku isoko twifuza ko cyagera hirya no hino. Abafatabuguzi bacu rero nabashishikariza yuko batangira gucuruza kino kinyobwa kugira ngo barusheho kwiteza imbere mu buryo bw'imibereho cyangwa se mu buryo bw'amafaranga. Aba rero nashishikariza abadukurikiye yuko batugana hirya no hino aho dukorera. Tubibutsa ko telefone yacu ni 0783 60 70 39, hanyuma tukabahereza ibindi bisobanuro by'uburyo bashobora gucuruza cyangwa se by'uburyo bakoresha iki kinyobwa bakarushaho kugira ubuzima bwiza. Murakoze cyane.